Ntabwo ndi bwongere kuguha ikaze kuri iyi channel kuko yabaye yanyu, ahubwo niba utarakora subscribe nicyo gihe maze nawe ngo uyikore ube umwe mu banyamuryango. Uyu munsi twagarutse n'umunyamakuru kazi witwa Aline Katie watangaje ko atazongera kwandikira ikinyamakuru Raswa gikorera mu Bubiligi nyuma yo kugishinja kwifatanya n'ibindi bitangazamakuru mu gusiga icyasha u Rwanda. Raswa ubusanzwe ni kimwe mu binyamakuru bimaze iminsi bisohora inkuru z'isuye Rwanda classified zinenga ndetse zikanaharabika ubutegetsi bw'u Rwanda. Ni inkuru zakozwe n'abanyamakuru babarirwa muri 50 bibumbuye mu itsinda bise For Biden Stories, bakaba bazisohora nyuma y'icyo bita icukumbura abakoze. Aline Katie abinyishije ku rukuta rwe rwa X yatangaje ko yahisemo kutazongera gukorera Raswa bijyanye no kuba iki kinyamakuru na bagenzi bacyo basohoya inkuru za Rwanda classified byarahawe amakuru n'abantu basanzwe batifuriza ibyiza ubutegetsi bw'u Rwanda. Yagize ati sinkiri umunyamakuru wa Raswa muri Balkan, igice cy'amajyepfo ashyira iburasirazuba bw'i Burayi. Kuba ikinyamakuru giheruka kugira uruhare mu ryiswe iperereza rya Rwanda Classified gifatanyije n'abarimo Le Monde ndetse na Radio France, ndetse no kuba barahawe amakuru n'abahakanyi ntibinyemerera gukomeza imikoranire twari dufitanye. Kote yonzemo ko ari ku nshuro ya kabiri ahagarika gukorera ikiriya gitangazamakuru kubera kutubahiriza amahame ngengamyitwarire y'umwuga w'itangazamakuru. Ashimangira ko atifuza kuzongera guhagarika imikoranire ubugira gatatu. Aya ni amakuru yizewe ndetse twabanje gukura ku kinyamakuru bita bwiza.com. nicyo kinyamakuru twakuyeho aya makuru, ntabwo ari ibintu tugiye dutora mu nzira. Niyo mpamvu nariko dukomeje gukunda igihugu cyacu ndetse mukomeze munakunde igihugu nk'uko ntabwo umunyamakuru hanze cyangwa se umuntu hanze azaturusha gukunda igihugu cyacu. Dukunde igihugu, dukunde n'ibikigize, dukunde n'abagenzi bacu ko turi umwe mu Rwanda. Kugira ngo dusebye u Rwanda cyangwa se tureberera abarusebya, tuzemera nariko dusezera akazi, hanyuma dukomeze tunitorere n'ubuyobozi bwacu. Ku itariki 15 z'ukwa karindwi ntihazagirwa cyangwa ngo akererwe, maze twitorere umukuru wacu w'igihugu. Yes, ni Entertainment. Ndabasaba gukomeza kwandika subscribe kugira ngo muzajye muhita mubona amakuru uko atugezeho aka kanya. Yes, ciao, nawe utaha.